satani zo mpamvu ya Paul atangira ira jambo avuga ngo abo nkunda iteka ryose uretse igihe gusa mpari ahubwo cyane cyane nkishimira ko mwagira neza ruko ntari nkabyumva abariko musoza gakiza kanyu mutinya kandi muhinda umushitsi bene data ndabasabira uyu munsi wanone kugira ngo mukorera gakiza kanyu mwarakijijwe birazwe kandi agakiza ni ubuntu ariko nutagakorera ngo ugaragaze imirimo mwiza ntabwo kazasohora kandi Yesu nagaruka mu bwiza bwe ukabura icyo ugaragaza mu mirimo myiza yari isabwa ku muntu wese uvuga ngo arakijijwe ntabwo uzaraga ubugingo buhoraho ariko wawundi wakoze imirimo myiza izamuherekeza imugeze ku bugingo bo bene data mwikundana urumamo ngo mukundane mu magambo no kuririmi gusa oya kundana mu byukora kandi ukundane mukuri niba mugenzi wawe ari icyakenye ukawufite ubushobozi ntabwo Imana izaciraho iteka badafite ubushobozi bwo gufasha ariko babandi bafite ubushobozi bwo gufasha bakaba bafite bagenzi babo bitwa ingingo bose z'umubiri wa Kristo Yesu akabona kwa kenye ariko akamukingira imbabazi ijambo ry'Imana avuga ngo mbese ngo azajabesha abantu ngo urukundo rw'Imana rwageze muri we rute imirimo imirimo n'agakiza nta muntu rero wavuga ngo arakijijwe adagira imirimo myiza ntawe abasha kugira impano ni koko abasha kugira imba zo kuririmba abasha kugira ivugabutumwa rifite imbaraga ariko iyo atagira urukundo rw'abagenzi be ntabwo ashobora kuzaraga ubwami bw'iteka nandizo mpamvu n'imirimo dukora hano ku isi izatugaragaza nandizo mpamvu ijambo ry'Imana rivuze ngo yengo baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo ijanye nabo ibakurikiye nuko ya mirimo izagendana n'abayikoze ibaherekeje kugira ngo babashe gusohoza kagakiza bahawe comme vous avez toujours obéi non seulement à ma présence mais maintenant comme je suis absent, travaillez à votre salut avec crainte et tremblement. Gusenga everyday. Gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha. Nunanegwa usenga uzaneshwa. Senga. Reka ngusuhuze nkwifuriza amahoro y'Imana. Tukwakira kuri cano gusenga everyday. Imana iba mugisha cyane kudukurikirana twakiriye inshuti zacu ziri mu Rwanda abari Burundi abari Uganda abari Congo abari Kenya ndetse n'abari muri Afrika yose twakiriye abantu muri Aziya mudukurikirana tusuhuje abantu muri Amerika mudukurikirana harimo abari muri Canada turabashimira ko mudukurikirana habaye muri Noro ya Caroline turabakiriye mu izina rya Yesu abari muri Australia tubashimira tubabwira ngo Imana y'umwijuru ho umugisha cyane kuko ubona kuri kamera ya gusenga everyday turi kumwe na Dr. Pastor Mazirego Pastor Mazirego mwaramutse mwaramutse neza turakwakiriye mu izina rya Yesu utangira usenga Imana Mana turagushimiye turaguhimbajwe neza uyu mwanya mwiza uduhaye kugira ngo twigishe ijambo ryawe waravuze ngo ijambo ryawe ni umunsi mutera imbaraga kandi waravuze ngo abakwizera bose bakwegere imigezi y'amazi atemba iva mu nda yabo kubw'umwuka wera Yesu yasezeraniye abigishwa be turagusabye mwami nk'uko isezerano ryawe rivuga ijambo ryawe riradutunga kuko ritubera imbuto itabora aka kanya rero mwami ritubere umutsima utera ubugingo turi imbere yawe rero utangirane natwe kandi abaryumva bose ribashe kubafasha kandi ribahembure mu bugingo bwabo mu izina rya Yesu Kristo amena turabashimiye nk'uko dusanzwe tuganira tugeze ku ngingo ya munane ubushize twarangije ingingo ya karindwi tuvuga imbaraga ziba mu maraso tuganira umurimo w'umwuka wera mu bugingo bw'umuntu wakijijwe tuvuga ugukura kuva mu ijambo ry'Imana ku ngingo y'imbaraga z'agakiza tugeze rero ku ngingo ya munane itubwira agakiza n'imirimo aba Filipi igice cya kabiri umurongo wa 12 twumva uko atubwira urwandiko Paul yandikiye aba Filipi ni igice cya kabiri umurongo wa 12 nuko abo nkunda nkuko iteka ryose mwajyaga mwumvira uretse igihe mpari gusa ahubwo cyane cyane ntahari mube ariko musohoza agakiza kanyu mutinya muhinda imishitsi
ijambo ryanditswe muri Bibiliya y'Igifaransa rivuga gusohoza agakiza rivuga travailler à votre salut. Nukuvuga ngo abo nkunda bene data nkuko mwajaga mwumvira iteka cyane cyane ntahari abari ko musohoza agakiza kanyu mutinya kandi muhinda imishitsi agakiza rero twagaherewe ubuntu uwo twavuze ku gice cya mbere ariko nono tugeze ahantu tugiye kugaragaza ko twahagakiza twerekana imbuto zako mu mirimo dukora abo nkunda bene data nkuko mwajaga mwumvira cyane cyane ntahari ariko mbari mwarumviraga ariko ikinezeza nuko abantu banyumvira ntahari abari ko musoza agakiza mwari ko mukorera agakiza kugira ngo gasore ushobora gukizwa nibyo ariko iyo udafashe ingamba zo gukorera agakiza wahawe ijambo ry'Imana ritweruriye ko utabasha kugasohoza nanizo mpamba igisoza agakiza ari imirimo dukora ari igaragaza ko abantu babyawe ubwa kabiri bahindutse mukorera agakiza Pawulo yandikiye Abaefeso ibice y'umurongo wa 10 aravuga ngo ariko turi bande ijambo ry'Imana riravuga ngo turabe Imana yaremye ariko si Imana yaturemeye iki yaturemeye imirimo myiza kugira ngo tuyigenderemo muri Yesu Kristo Imana yaraturemye koko ariko yaturemeye iki yaturemeye imirimo myiza kugira ngo tuyigenderemo iyo mirimo rero ni igaragaza abantu bakijijwe tukayigenderamo atayi kuyikora rimwe gusa ahubwo ari uguhora tuyikora iteka ryose kugira ngo tubashe gusohoza agakiza Imana yaduhaye agakiza rero karakorerwa kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo abantu uri bitambo byishimwe baranyubahiriza kandi abatunganya ingeso zabo abo ngabo nzabereka agakiza kanje biri muri Zaburi ya 50:23 abantu bategura ibitambo byishimwe bakabinzanira babanyubahirije ariko abatunganya ingeso zabo nanje nzabereka agakiza kanje agakiza rero kava mu byo dukora kandi ingeso nziza ziri mu mbuto z'umwuka nkuko Pawulo yaravuze mu Bagalatiya aravuga ngo hari imbuto z'umwuka haba harimo urukundo hakaba harimo ibyishimo hakaba harimo amahoro hakabamo kwihangana hakabamo kugira neza hakaba ingeso nziza hakaba gukiranuka hakaba no kugwa neza hakaba no kwirinda ijambo ry'Imana ravuga ngo abasohoje ibyo nta tegeko ribihana iyo rero ijambo ry'Imana tugira ngo ingeso zanyu muzitunganye nanje kugira ngo mbereka agakiza bigaragarira mu mirimo dukora na nizo mpamvu Pawulo yavuze ngo turi bande turabe Imana yaremye yapfuye kuturema si gusa oya yaturemeye imirimo myiza kugira ngo tuyigenderemo muri Yesu Kristo ya mirimo tuyitangire tumaze gukizwa dukomeze kuyigenderamo kugira ngo tuzasoza agakiza Imana yaduhaye hariya muri Petero ya mbere 2:12 haravuga ngo ariko bene data namwe mugira ingeso nziza hagati y'abapagani ngo nubwo bamwe batumvira ijambo ry'Imana ariko bazareshwe n'imirimo yanyu myiza ari nta jambo muvuze kandi bazarushaho guhimbaza Imana kuri wa munsi wo kugendererwa mugira ingeso nziza hagati y'abapagani abakristo batagira ingeso nziza ntabwo babasha kurereza abapagani kuri Kristo. Ku ijambo ry'Imana yavuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya. Ibya kera byose biragenda, ibindi byose bigahinduka bishya, haba mu mirimo, haba mu myifatire, haba mu buryo akunda bagenzi be, ibindi byose bigahinduka bishya. Ariko ijambo ry'Imana yavuga ngo kuko byakomotse ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo Yesu, noneho akadusigira ijambo ry'umwuzuro kugira ngo twunge Imana n'abazimiye narizo mpamvu ijambo ry'Imana ravuga ngo turabahendahenda rero mu cimbo cya Kristo ya mirimo dukora nubwo haba nta jambo tuvuze ariko hagati y'abapagani baratwitegereza bakavuga ati aba bantu barakijijwe koko mugira ingeso nziza hagati y'abapagani nubwo bamwe batumvira ijambo ry'Imana ariko ntibabitegereza bakareba imirimo myiza mukora bazarushaho guhimbaza Imana kuri wa munsi wo kugendererwa imirimo dukora rero ni irehereza abazimiye kuri Kristo Yesu niko Petero yavuze imirimo dukora ni igaragaza ko abantu bakijijwe muri Yohana
ya mbere bice bitatu murongo wa 17 aravuga ngo ariko umuntu abaye afite ubutunzi bw'iyisi akabona mugenzi we kwakenye yamara akamukingira imbabazi yaje aririmba ngo urukundo rw'Imana rwageze muri we rute iyo umuntu asenga akaririmba akagira impano z'umwuka ariko Imana ikamugirira neza ikamuha ubutunzi bw'iyisi akabona mugenzi we kwakenye yamara akamukingira imbabazi ijambo ry'Imana avuga ngo mbese urukundo rw'Imana rwaguma muri we rute noneho ku murongo wa 18 haravuga ngo bene data mwe gukundana urumamo mu magambo gusa no kururimi mwe gukundana urumamo mu magambo gusa no kururimi ahubwo mukundane mu mirimo mukora kandi mukundane n'umukuri niko ijambo ry'Imana ritubwira abantu bafite ku butunzi bw'iyisi bakaba bafite bagenzi babo bakora umurimo w'Imana ariko babareba ko bakenye bakabakingira imbabazi abantu bashobora kuririmba hamwe bagakorana amasengesho hamwe ni byiza ndetse bagasagira ijambo ry'Imana ariko ijambo ry'Imana ryarizwe mu byakozwe n'intumwa ibice 2 ku murongo wa 41 kugeza 43 haravuga ngo abera babaga bateraniye hamwe bagasenga bagasangira ijambo ry'Imana ariko kuri 43 haravuga ngo abera batunganirizwaga byose bakazana ubutunzi bwabo bakabushira ku birenge by'intumwa maze buri wese agahabwa nk'uko akenye buri wese akabona ibyo kurya bamwe ntibaburare abandi barariye kandi bose basengera hamwe ahubwo ijambo ry'Imana ravuga ngo bazanaga ibyabo bakabirambika ku birenge by'intumwa buri wese akarya nk'uko akenye maze abantu bagatunganirizwa narizo mpamo umuntu ukijijwe agaragazwa no gutanga kugwa neza urukundo ibyishimo ingeso nziza kwihangana gukiranuka kugwa neza kugira neza no kwirinda mwibimeze bityo nta tegeko ribihana kuko birimo imbuto z'umwuka narizo mpamba bazakora neza bakora imirimo myiza iyo mirimo myiza nizaduherekeza iyo mirimo myiza nizatugaragaza Yesu agarutse mu bwiza bwe kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu Yesu Kristo. Umwuka nawe aravuga ati ngo baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibaherekeje. Abakoze imirimo myiza bari hano ku isi imirimo izabaherekeza. Noneho Yesu nagaruka mu bwiza bwe habishimwe kuvuga ngo hahirwa abapfa bapfire mu mwami kuko baruhutse imihati yabo barababaye banyuze mu makuba bakijijwe mu ruganda ariko muri ya minsi yo gucishwa mu ruganda bagize n'imirimo myiza none ngo imirimo yabo ijanye nabo kandi ibaherekeje ku ijambo ry'Imana muri Mateo 25 ku murongo wa 31 haravuga ngo ubwo umwana w'umuntu azagaragara mu bwiza bwe azaba rubanura nk'uko umungeri arobanura intama mu ihene intama azazishira iburyo ihene azazishira ibumoso ariko azabwira abari iburyo bwe ati muze abo data yahaye umugisha muragwe ubwami bw'iteka mwarazwe kuva ku kuremwa ku isi kuko nari nshonje muramfungurira nari nambaye ubusa muranyambika nari mfite inyota mumpa icyo kunywa nari ndi umushitsi murancumbikira nari ndi mu bitaro muransura nari ndi mu nzu y'imbohe murahagera ariko ngo bazavuga ngo kubonye ryari mwami ariko Yesu azaberurira ababwira ati cyagiye mwakoreraga imirimo muri ba bandi bato baba muri mwe burya ninje mwakoreraga mutabizi cyagiye wabaga umukene umwambaro yambaye ubusa ni Yesu wabagukoreye cyagiye wagaburiraga abashonji ni Yesu wabagukoreye cyagiye wacumbikiraga abashyitsi babuze icumbi Yesu wabagukoreye narizo mpamba igihe cyo kugaruka kwa Yesu ngo azabarobanura bizaba bitandukanye n'abashizwe uyu muso basa n'ihene ngo azahamagara bari mu musobwe ngo avuge ngo mwumve imbere mwabivume mwe muje mu muriro wa Satani narizo mpamba imirimo dukora iraduherekeza Yesu nagaruka mu bwiza bwe rero ya mirimo izapimwa izashirwa ku gipimo narizo baba none se ko hariho abatega bambaye utumini bagenda bagaragaza uko bakavutse none se umuntu yakijijwe nubwo yagaragaza ibyo Imana ireba agakiza k'indani ibyo Imana ntibyitaho yakoze ibiteye isoni mu bantu akabana n'abadasa nawe
ntabwo abashimishije Imana. Kuko mwitangira ibice bibiri umurongo wa 25 havuga ngo Adamu na Eva batarakora icyaha bambaraga ubusa ntibakorwe n'isoni kuko bari bambaye ubwiza bw'Imana. Ariko Imana imaze kudoda imyambaro y'impu ikabambika, ni ukuvuga ngo mu ngaruka z'icyaha icyabanje mu mfura n'isoni. Umuntu wakoze icyaha agira isoni. Wa wundi rero udakorwa n'isoni mu bantu adasa nawe bo nta mbuto z'umwuka abagaragaje kuko imbuto ziva imbere. Iso umwami wacu. Amen. Ego pasteri reka tukubaze ikibazo tubariza abantu bose batuye isi bakurikira gusenga every day ko urumwe tubwira agakiza n'imirimo ko harimo abakundana bivanye n'imirimo bakorana n'ugwego bariho ese akora agakiza gafite imirimo. Agakiza ntabwo gakorera inyungu. Ku ijambo ry'Imana ravuga ngo urukundo rwanyu rwe gukorera indamu, urukundo rwanyu rwe kwihugiraho, urukunyo rwanyu rwe guhutiraho, urukundo rwanyu rwe kugira uburyarya. Babandi bakundana kuko basangiye umurimo ni urukundo rw'uburyarya. Ubundi kigaragaza ko umuntu akunda undi ni uko amuha adategereje ko azamugarurira. Kuko n'abapagani ibyo barabikora. Abantu bakundana kuko basangiye umurimo basangira n'ibyo kurya n'abapagani barabikora. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo ese nidukunda abadukunda abapagani tuzaba tubarusha iki? Ese nitugirira neza batugiriye neza abakoresha bikoro tubarusha iki? Ahubwo wa wundi utanga adategereje kuzagarurirwa uwo ni uri gukora imirimo yo gusohoza agakiza. Ikindi kibazo kigira kabiri urimo watubwira agakiza n'imirimo ese ibijyanye n'imyambarire kuko benshi hari ukuntu bavuga ravuga ati agakiza nakindani abandi bakavuga ati agakiza kagaragara n'inyuma ese ubivuga hiki? Agakiza k'umuntu nababwiye ubushize ko turi mu rugendo kandi imitima yabera iri mu maboko y'Imana izwi n'Imana ubwayo. Amoko yose, amahanga yose n'imiryango yose Imana yarabahamagaye kugira ngo bakorere agakiza kabo. Ariko buri wese agakorera agakiza agendera ku muco we. Imyambarire rero ntabwo ari ibasha gutandukanya agakiza kuko amahanga yose ntiyambara kimwe. Kandi ubutumwa bwiza ntawe bwatanze imyambarire. Ubutumwa bwiza bwasabye guhinduka mu mutima. Uko wambaye kose nawe uzicahesha Imana icyubahiro. Ntabwo umuntu yavebwa ari pasiteri ngo bavuge ngo kuki wemera ko bari abasenga basabatya, kuki wemera ko bari abasenga basabatya. Ntabwo Imana yadutumye kureba uko abantu basa, Imana yadutumye guhindura abantu kugira ngo babashe noneho gukora ibishimishije Imana. Umuntu wahindutse mu mutima rero ikiva mu mutima we ni gisa n'ikiva muri we. Ni ukuvuga ngo umutima we kukuzwi n'Imana nawe akora ibishimishije bihimbaza Imana. Ariko noneho ntabwo umuntu ashinzwe kuvuga ngo wowe Imana ntigushaka kuko Imana niyo ifite urubanza mu maboko yayo. Urakoze cyane. Wasoza ubwira abantu iki ubagira inama? Icyo nabagira inama bene data, abo nkunda, uretse cyane cyane twaba turi kumwe ariko ahubwo tutari kumwe, abari ko musoza agakiza kanyu mutinya kandi muhinda imishitsi kuko imirimo mukora hano ku isi nizabaherekeza. Ariko icy'ingenzi ni uko umuntu atanga iyo abiheshejwe n'imbuto y'umwuka ntabwo atanga ateganije kuzagarurirwa, ahubwo atanga ateganije kuzabihererwa ingororano. Kuko Imana ntabwo yirengagiza imirimo dukorera hano ku isi kandi dukorera bera. Mu Baheburayo ibice ni 6 hariya umurongo wa 10 aravuga ngo Imana ntikiranirwa kugira ngo yirengagize imirimo myiza dukorera hano ku isi kandi dukorera bera. Ntabwo Imana izayirengagiza. Ingorano zirahari ku bagize neza, niba baragiriye neza badateganije kuzagarurirwa. Ntabwo bagize neza bakora ikintu cyitwa kwiteganiriza, ntabwo bakoze neza bakora ikintu cyitwa kubaka izina, ahubwo bakoze neza bashaka kuzahabwa ingororano tuzahabwa na data tugeze ku ntebe y'imanza mu izina rya Yesu Kristo. Ikindi kibazo cya nyuma pasiteri, hariho abantu bagiye bakora imirimo myiza hanyuma
bagahimikwa n'abantu bakavuga ati noneho nagiye ngira abantu neza barampemukira abo wababwira iki abaroma kabiri umurongo wa karindwi haravango abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora neza badacogora maze Imana ikazabitura ubugingo buhoraho abantu ro bagira neza bazahabwa ubugingo buhoraho ari uko bakoze neza badacogora abo bantu bananiriwe mu rugendo ntabwo bazahabwa ingororano urakoze cyane tubashimiye abantu mukurikirana gusenga ibiye tubasaba abantu batarakanda subscribe tubakana mukande subscribe kugira ngo mukomeze mukurikirana ibiganiro byacu tubashimira Imana y'umujyaho umugisha cyane nawe ubutaha gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha none gwa usenga uzaneshwa senga